Ariko se isosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda ifite ikihe kibazo? Mu bibazo bya mbere biri kwibazwa n'abanyarwanda benshi ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri X yahoze yitwa Twitter, harimo kimwe kiri kugaruka kenshi kikagarukaho na benshi batandukanye mu mbugo y'ibigezweho, bakandika bati MTN yaba iri kunywa ibiki? Kuva mu mpera z'umwaka wa 2025 abanyarwanda benshi ntibishimiye ibiri gukorwa n'iyi sosiyete y'itumanaho ikorera muri iki gihugu cy'u Rwanda MTN Rwanda. Ibibazo by'iyi sosiyete aho gukemuka buri munsi birushaho kuba bibi cyane, birasa naho nta bushake bafite bwo kubikemura nta nubwo bashaka kubivugaho. None isosiyete y'itumanaho yahoze ku mwanya w'imbere mu bisubizo by'abaturage byagenze bite ngo yisange ari ikibazo kibangamiye hafi buri muturage uyigura serivisi? Mbere isosiyete y'itumanaho yagiraga uburyo bwiza bwo kugura amayinite akoreshwa mu gihe cy'umunsi umwe gusa, akagurwa ahera ku giciro cy'amafaranga 100 gusa y'u Rwanda, ariko ubu ntikibaho, bisaba byibura amafaranga 200 kugira ngo ugure amafaranga akoreshwa mu munsi umwe gusa. Kuri bamwe na bamwe basaba amafaranga 500 kuzamura, kandi nabwo bagahabwa iminota yo guhamagara gusa, kuko iyi sosiyete y'itumanaho yitangarije ubwako itazongera kuyatanga ari kumwe n'umubare runaka w'ubutumwa bugufi tuzi nka SMS short message services. Byumve neza ko no mu buryo bwo kugura internet bisa n'ibyuzuyemo ibibazo byinshi cyane, nta tandukaniro ririmo, kuko nta internet y'amafaranga 200 kibaho, ariko ikibazo kinini si icyo. Ahubwo abafatabuguzi b'iyi sosiyete iyo baguze internet bakira ubutumwa bugufi bihamya koko baguze internet n'ingano yayo, ariko kandi ubwo butumwa bugakurikirwa n'ubundi nabwo bugufi buvuga ko internet imaze kugurwa mu masegonda make cyane ashize imaze gukoreshwa 80%, batitaye ku ngano ya internet n'uburyo yayikoreshejemo. Wabaguzi ya make y'amafaranga 500 cyangwa se internet ya 10,000, ubwo butumwa ubwakira nyuma gato cyane utaranakoresha kimwe cy'icumi cy'ingano yose ya internet waguze. Hari nabwirwa gutya ako kanya bagifungura internet muri telefone cyangwa se mudasobwa zabo, wagira ngo ibaguze internet batagufasha kuyikoresha kuko bisa n'itumvikana. Umuntu agura internet y'amafaranga 10,000 by'u Rwanda ari gukoresha kuri telefone gusa, mu minota nka 0 agatabwirwa ko ishize nka telefone iri mu byicaro cya CIA na FSB y'Abarusiya. Ibaze nayo icyo kintu, ziko abantu bari kugura amayinite bahamagara akabwirwa ko nta mayinite bafite nta nayo baheruka, ahubwo bakabwirwa gukanda akanyenyeri 170 intuza urwego ngo bigurize amayinite, kandi aribwo bakimara kugura amayinite. Iyo ugize amahirwe ukagura amayinite ugahamagara, biba binashoboka cyane ko ushobora kubwirwa ko nimero runaka nta iri ku murongo, kandi mu by'ukuri iri ku murongo iri muri telefone ipakiye umuriro n'amarezo. Iyo bigeze mu koherezanya amafaranga, kuyabitsa no kuyabikuza ukoresheje bwa buryo bwabo, nawe wuzuye nk'ibindi bibazo bitari bike cyane. Mu masaha runaka ahindagurika kuri nimero runaka, hari ubwo kohereza amafaranga bigira gutya bikibana, uvuye nko kuri moto cyangwa se umaze kwirenza amafunguro muri restaurant runaka, ukohereza amafaranga bikanga, ukongera ukagerageza bikanga, wagerageza bwa gatatu nabwo bikanga, kandi uri imbere y'umuntu ugomba kwishyura uko byagenda kose, utitaye ku bintu byawe byo kutagendana amafaranga mu ntoki. Icyo gihe abaguhamagara inshuti n'abavandimwe nabwo ugasanga ntibikunda, kandi nta neguza yabayeho. Abenshi babura n'iki kibazo bahita bahamagara kuri ya nimero rusange y'icyicaro cy'iyi sosiyete, bakabahamagara ngo babafashe gukemura iki kibazo, nabyo bikanga bakabarya sino. Ugahamagara kuri wa murongo w'ijana bigahita bitaruka. Byumve neza ko udafite amafaranga kuri wa murongo wundi w'itumanaho ushobora kwisanga wafashwe bugwate ahantu runaka kubera utishyuye, kandi ufite amafaranga kuri telefone. None ibi byaba biri guterwa n'iki? Niki cyihishe inyuma serivisi mbi ishaririye cyane y'isosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda? Ese koko cyaba ari ikibazo cy'ubukene nk'uko ibihuha byinshi bivuga ko iyi sosiyete yaba irimo guhomba mu ibanga rikomeye? Ariko se kuki abayobozi b'iyi sosiyete babwirwa kenshi ibibazo abaturage bayifiteho bakabyirengagiza ntibatange ibisubizo mu buryo bukwiye? Uyu munsi tugiye kwinjirana mu kigo kinini cy'itumanaho mu Rwanda gitanga serivisi ku mamiliyoni y'abaturage hirya no hino mu gihugu, ariko hafi ya bose bakaba bari kuyivovotera. Byagenze bite? Murakaza neza muri MTN Rwanda. Niba ari ubwa mbere wisanze kuri uyu muyoboro w'ibyegeranyo mu Rwanda, icyo usabwa ni ugukanda subscribe ukafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa n'ibintu byinshi bicanganye kuri iyi si dutuye. Ndi Ray. Ikaze.
Ubundi MTN ni rimwe mu mashami manini y'ikigo kinini cy'itumanaho cyo muri Afurika y'Epfo cyitwa MTN Group, akaba ari naho hari icyicaro gikuru cy'iyi sosiyete yigenga mu mujyi wa Johannesburg. Iki kigo cy'itumanaho giherutse gutangaza ko ubu gifite abafatabuguzi barenga miliyoni 300 hirya no hino ku mugabane wa Afurika no mu burasirazuba bwo hagati, kuko isosiyete MTN Group ikorera mu bihugu 16 byo ku mugabane wa Afurika birimo Nigeria, Ghana, Cote d'Ivoire, Cameroon, Benin, Congo Brazzaville, Liberia, Afurika y'Epfo, Uganda, u Rwanda, Zambia, Sudani y'Epfo, Botswana na Eswatini, ukongera Sudani na Iran mu burasirazuba bwo hagati. Ibyo bituma bitwa ikigo kinini cya mbere ku mugabane wa Afurika ku ngingo yose ijyanye n'itumanaho. Ubyumve neza ko MTN ari cyo kigo cy'itumanaho cya gatandatu ku isi yose mu bigo bya mbere bikomeye kandi bitanga serivisi ku baturage benshi ku rwego rw'isi. MTN iza nyuma y'amasosiyete 5 akomeye mu itumanaho kuri uyu mubumbe, arimo China Mobile yo mu Bushinwa ikoreshwa n'Abashinwa barenga miliyari, hagakurikiraho yitwa Bharti Airtel ikoreshwa n'Abahinde ndetse n'Abanyafurika bose bamwe barenga miliyoni 650. Hakaza yitwa Alliance Jio nayo yo mu Buhinde ikorera no muri Afurika ifite abafatabuguzi barenga miliyoni 500. Hakurikiraho izindi ebyiri zo mu Bushinwa, hariho yitwa China Telecom n'iyitwa China Unicom, zose hamwe zikoreshwa n'Abashinwa barenga miliyoni 400 buri imwe ikwayo. Maze ku mwanya wa gatandatu tukasanga MTN Group ifite abafatabuguzi barenga miliyoni 300. Gusa siyo tugiye kwibandaho none, ahubwo tugiye kugaruka cyane ku ishami ryayo riri i Kigali mu Rwanda yitwa MTN Rwanda. MTN Rwanda niyo sosiyete y'itumanaho nini cyane mu gihugu cy'u Rwanda, ikaba kampani ifasha abaturarwanda guhamagarana hagati yabo bakavugana bategeranye na gato bakoresheje telefone, ibyitwa phone network. Ikabafasha kugera kuri internet no kuyikoresha binyuze mu kubagurishaho internet mu buryo bwa data upimirwa mu cyitwa megabyte cyangwa se gigabyte. Ubyumve neza ko MTN inafasha abaturarwanda gukoresha amafaranga mu buryo bwiza bugezweho bwa digital cash cyangwa se mobile money, kubitsa, kohereza cyangwa se kwishyura ibintu runaka ukoresheje telefone. Muri make, kugira ngo byorohe telefone zacu ziba ari imodoka, ubwo MTN Rwanda yaba ari umuhanda izo modoka zinyuramo. Iyi sosiyete ikorera hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, kuva mu bice by'ibyaro by'iyo kure kugeza mu bice byo mu mujyi wa Kigali. Aho waba uri hose muri iki gihugu ntiwagenda intera metero 100 utari wabona ahantu handitse izina ry'iyi kampani, kuko ibyapa byamamaza ibikorwa byabo birahariho hose mu gihugu, mu mijyi y'uturere twose tw'u Rwanda. Bakagira imitaka n'utuzu ducururizamo serivisi zabo hariho hose mu gihugu cy'u Rwanda, kuva ku dukaritsiye tw'iyo kure twa Nyaruguru kugeza mu miturirwa ihambaye ya Nyarugenge. Ni ikigo kinini ku rwego rw'uko gifite amashami manini arenga 28 hirya no hino mu gihugu cyose cy'u Rwanda, ari nk'amashami agera ku 10 akorera mu mujyi wa Kigali gusa. Ibaze ko iyi sosiyete ya MTN Rwanda ifite abafatabuguzi bose hamwe bagera kuri miliyoni 8,200,000 bakoresha simukade zabo, mu gihe igihugu cyose cy'u Rwanda gituwe n'abaturage bari hagati ya miliyoni 13 na miliyoni 14. Bivuze ngo abarenga 1/2 cy'abaturage b'u Rwanda bakoresha simukadi za MTN mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubaze neza iyi mibare ugakura nk'abaturage badafite telefone mu Rwanda, usanga byibura ni 64% byo bakoresha telefone muri iki gihugu aribo bakoresha umurongo cyangwa se simukadi za MTN Rwanda, mu gihe ya sosiyete yindi yo ikoreshwa n'abasaga 36%. Bisobanuye ko mu Banyarwanda 10 bafite telefone, 7 muri bo baba bakoresha umurongo wa MTN Rwanda, naho 3 basigaye bagakoresha wa murongo wundi. Ibyo bituma MTN Rwanda iza ku mwanya w'imbere mu Rwanda muri kampani zigira serivisi zikenerwa ku bwinshi ku isoko ry'igihugu, kuko bacuruza serivisi zibinjiriza byibuze arenga miliyoni 295 z'amafaranga y'u Rwanda buri mwaka, nk'uko bigaragara muri raporo y'imicururize yose y'iki kigo cy'itumanaho y'ibihumbi 2025. Aya ni amafaranga arenze kuba ari menshi kuri kampani nk'iyi yigenga. Ibyo bituma MTN Rwanda iza no muri kampani 3 nini cyane zikize kandi zinjiza amafaranga menshi zikorera ku butaka bw'u Rwanda. Kuko dushingiye ku bitangazamakuru n'imbuga kabuhariwe mu gucukumbura amakuru yose ajyanye n'inganda cyangwa se amakampani ku rwego rw'isi yose, zikaba imbuga zirimo nk'urwika Zoom Info rwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Verify na Wikipedia, byose bikorera ku rwego mpuzamahanga. Dusanga urutonde rwa kampani 10 za mbere nini zikize zinjiza amafaranga menshi ku butaka bw'u Rwanda, ziyobowe n'uruganda rwitwa Trinity Metals Group rwinjiza arenga miliyari 2 na miliyoni 800 z'amadolari ya Amerika buri mwaka, akaba hafi triliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Zikaba igakurikirwa na BK Group izwi nka Bank of Kigali ufite agaciro ka triliyoni 2 na miliyoni 900 z'amafaranga y'u Rwanda. Hagakurikira sosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda, nayo igakurikirwa n'andi makampani arimo nka Grant Trust Rwanda na Equity Bank Rwanda.
zose hamwe zihagaze arenga miliyari 700 z'amafaranga y'u Rwanda buri kampani ukwayo. Byumve neza ko kampani yose MTN ihagaze agaciro karenga miliyoni 365 z'amadolari y'Amerika, akaba asaga miliyari 530 mu mafaranga y'u Rwanda n'imisago. Ikigo cyose muri rusange kikagira abakozi barenga 9,000 hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, kuva kuri umwe muturanye ucuruza serivisi zabo kugeza kuri wa wundi uvuga ngo nimero hamagaye irahuze ba witonze cyangwa se ukomeza uhatirize n'ibikureba. None isosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda ibigenza gute ngo uyu munsi ibihagaze ibandari ry'amafaranga atuma bisanga mu myanya y'imbere muri kampani nini mu gihugu zikize, bakaba mbere mu gihugu bakora iyamamaza rinini ry'ubucuruzi bwa serivisi zabo, kuva ku gutera inkunga ibirori binini by'imyidagaduro byitabirwa n'imbaga nyamwinshi kugeza ku kumanika icyapa cyabo hafi ya buri hantu hose mu gihugu cy'u Rwanda. Isosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda ahanini yinjiriza mu kugurisha amayinite yo guhamagarana no kwandikirana, kugurisha internet no mu buryo bw'ihererekanya amafaranga bubera kuri telefone, kuko bafaranga make runaka kuri buri nshuro habayeho kohererezanya cyangwa se kubikuza amafaranga. Ibaze ko mu mwaka umwe mobile money ya MTN Rwanda ibikwaho ikananyuzwaho amafaranga yose hamwe angana na triliyoni 21 z'amafaranga y'u Rwanda, miliyari 21 y'amafaranga y'u Rwanda, nasaga miliyari 15 z'amadolari y'Amerika mu mwaka umwe gusa. N'amafaranga menshi ku musaruro mbumbe w'igihugu cy'u Rwanda mu mwaka wa 2024. Aya mafaranga uyabaze ku kwezi usanga ari miliyoni byibura 246 anyura kuri momo byibura mu minsi 30 gusa, ni hafi miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda ku munsi. Kuba mu mwaka umwe inyuzwa harenga triliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda, bivuze ko iyi sosiyete yose ya MTN Rwanda nyirizina ikatamo miliyari 200 z'amafaranga y'u Rwanda, ikayasigarana nk'inyushyu ya serivisi, kuko izo miliyari 200 nta nubwo zingana na 1% y'amafaranga yose ayinyuzwaho buri mwaka. Niyo bagenzura uburyo dukoresha amafaranga yacu, niyo mpamvu akabaso kabayeho abanyarwanda barahangayika, kuko kwishyuranwa hagati yacu biraduhangayikisha cyane. Tekereza ko MTN Rwanda ifite afataguzi barenga miliyoni 8,200 bakoresha serivisi zayo mu buryo buhoraho mu gihugu cy'u Rwanda, kandi buriya bibarwa ko buri muntu utunze telefone byibura ahamagara akanahamagarwa inshuro 2 kuri 3 buri munsi. Buri nshuro ahamagaye cyangwa se ahamagawe akarenza iminota 3 yose aganira kuri telefone. Tubibaze gutya nk'uko igereranya rusange rivuga, byabivuze ko buri munsi mu Rwanda habaho guhamagara no guhamagarwa byose hamwe inshuro miliyoni 20,500 hakoreshejwe simukadi za MTN Rwanda gusa. Pro zose habayeho gutinda kuri telefone byibura iminota 3 nk'uko twabivuze mu kanya, byabisobanuye ko buri munsi MTN Rwanda igurisha iminota irenga miliyoni 61,500. Ibi biganisha ku kuba mu kwezi abanyarwanda ko baduhamagarana inshuro zirenga miliyoni 615, maze tugakoresha iminota igera kuri miliyari 1 na miliyoni 845 mu kwezi kumwe gusa. Naho mu mwaka iyi mibare igaragaza ko abafatabuguzi bose ba MTN Rwanda bamagarana inshuro miliyari 7 na miliyoni 500 zirenga, byibura bagakoresha iminota igera kuri miliyari 22 na miliyoni 452 n'imisago. Gusa ariko iyi mibare ishobora kujya hasi cyangwa igatumbagira birenze uko, kubera ko hari nk'umuntu ushobora gusanga amara iminsi n'iminsi adahamagara cyangwa se ngahamagarwe, ariko hari n'abandi benshi bahamagara cyangwa se bagahamagarwa inshuro zirenga 15 ku munsi, kandi buri nshuro ahamagaye cyangwa se afashe telefone akayitaba ayivugiraho igihe kirenga iminota 30, kandi atwabaza iminota 3 gusa. Isosiyete ya MTN Rwanda mu ntangiriro z'umwaka wa 2026 yatangaje ko yahagaritse gutanga message cyangwa se serivisi z'ubutumwa bugufi buzwi nka SMS short message services zagendanaga n'amayinite yo guhamagara, ibisa n'ibiherutse gukorwa n'andi makampani y'itumanaho hirya no hino ku isi hose, kubera ko uyu munsi abantu ntibagikoresha cyane kwandikirana mu buryo bwa SMS, kuko bagenda barushaho gukunda kwandikirana ku mbuga nkoranyambaga, kuko inyinshi muri zo zigira uruganiriro rwihariye, ibizwi nka chat, akaba n'izakorewe kuganira gusa zirimo nka WhatsApp, Messenger, Telegram n'izindi. Ariko iyo siyo mpamvu MTN Rwanda yakuyeho SMS ku mayinite asanzwe, ahubwo byose ni imibare. Ibaze ko raporo y'ibihumbi 2025 y'urwego ngenzuramikorere mu Rwanda ruzwi nka RURA mu cyiciro cy'ikoranabuhanga cyangwa se ICT sector, hagaragaramo ko byibura buri mwaka abanyarwanda bandikirana message z'ubutumwa bugufi z'ama SMS zikaba ka miliyari 3 na miliyoni 400 z'imisago. Ubyumve neza ko mu mezi 3 y'igihembwe cya gatatu cy'ibihumbi 2025 mu Rwanda hose habayeho kwandikirana inshuro zigera kuri miliyoni 859,600 mu buryo bwa SMS.
Gusa icyo gihe imibare yagaragaje ko byibura mesaje zigera kuri miliyoni 687,300 muri zo zari izitwa ONET Short Message Services, izoherezwa ku murongo umwe umwe, n'izigera kuri miliyoni 172,300 zari zo mu bwoko bwa Off-Net Short Message Services, zagiye zoherezwa ku mirongo ibusanye ziva kuri nimero za MTN Rwanda zerekeza kuri wa murongo wundi, cyangwa se ziva kuri wa murongo wundi zerekeza ku murongo wa MTN Rwanda. Nubwo ku mwaka mu Rwanda haba kohererezanya mesaje z'ama SMS zigera kuri miliyari 3 na miliyoni 400 zirenga, ubyumve neza ko 73% muri izo mesaje zose ni ziba zagurishijwe n'isosiyete ya MTN Rwanda. Bivuze ko kutazigurisha ukwazo ni igihombo ndetse n'ikosa batazasubira, kuko byibura izi mesaje zose ku mwaka uziteranyije zifite agaciro karenga miliyari 20 z'amafaranga y'u Rwanda. Ndizere bu twese turi kuri page imwe yanditseho ko MTN Rwanda irenze kuba ari ikigo kinini cy'itumanaho mu Rwanda, ariko bisa n'ibitumvikana ukuntu ikigo kinini kingana gutya gisa n'igifite byose kuba cyaza mu myanya y'imbere mu gutanga serivisi mbi zishaririye cyane. Si umwe, si babiri, yewe si na batatu, ahubwo n'abaturage benshi, ndetse hashize byibura imyaka 2 abo baturage bose bakoresha uyu murongo bataka ko bagurishwa internet y'ubufufuma. Urayigura ku mafaranga make cyangwa menshi mu minota nka 0 ukabwirwa ko ishize kiri gutekereza icyo urayikoresha. Kuva igihe abaturage batakiye iki kibazo, iyi sosiyete ntigeze igira icyo ibikoraho, ahubwo bakoze ibishoboka byose birengagiza abakiriya babo, ndetse umunsi ku munsi biba bikurushaho kuko ubu byamaze no kugera mu mayinite asanzwe. Urayagura, wahamagara bikanga, ukabwirwa ko nta mayinite ufite kandi ari bwo ukimara kuyagura, ndetse n'uburyo bwo koherezanya amafaranga akanya kariko kose buri kwibana. Wabahamagara ngo bagufashe ukamera nk'uteye ibuye ku zuba. Byagenze bite? Icara neza nta kikurogoya, ngira icyo nkwibwirira cyishe inyuma y'iyi serivisi mbi yatunguranye y'iyi sosiyete y'itumanaho mu Rwanda MTN Rwanda. Hari icyitwa fraud or exploitation techniques. Ni igihe hari umuntu cyangwa se itsinda ry'abantu bari gukoresha systeme y'ikigo cy'itumanaho ku bw'inyungu zabo bwite, cyangwa se iyo systeme ikagwa mu gatego, cyangwa se ikisanga yakiri mu bwenge, ibyo dukunze kwita ngo ni agaco, uburyo ikora bitandukanye n'uburyo yakorewe gukoramo. Reka mbigusobanure neza. Ubusanzwe telecom system cyangwa se systeme yose y'itumanaho ibigizwe n'ibintu bitatu by'ingenzi bikorana byuzuzanya. Icya mbere muri byo ni digital wallet, ni ububiko bw'amafaranga mu buryo bugezweho, yaba amafaranga mu ishusho y'amafaranga aba ari kuri mobile money cyangwa se amafaranga ari mu gaciro k'amayinite. Icya kabiri ni cyitwa network, ihuza nzira ituma habaho guhamagarana, kwandikirana no guhererekanya amafaranga. Igice cya gatatu ari nacyo turi buze kwibandaho cyane ni cyitwa calculator, ibara agaciro k'ibyakoreshejwe byose ikabikura kuri bwa bubiko bw'amafaranga ari mu gaciro k'amayinite. Akenshi rero iyi calculator ishobora kuba yakinwa igatabwa mu gatego runaka, cyangwa se ikagenzurwa mu buryo buhabanye n'ubwo isanzwe ikora, ikaba yavana amafaranga runaka ku bubiko bw'amayinite kandi nta yigeze akoreshwa mu buryo bugaragara, cyangwa se iyo calculator ikemerera umuntu gukoresha serivisi runaka ku buntu, cyangwa se ikabara nabi ubwayo. Ibi byose rero iyo bibaye, abantu mu miliyoni baba bari gukoresha uwo murongo bahita bahura n'akaga mu buryo budasobanutse. Ibi byose byo gukora nabi kwa calculator bishobora guterwa n'ibintu byibura bitatu by'ingenzi. Icya mbere muri byo ni ibyitwa external misuse, cyangwa se abo twita ngo ni abahaka cyangwa se abataka b'abantu b'abahanga mu bumenyi bwa mudasobwa ku rwego rwo hejuru, binjirira systeme y'ikoranabuhanga bakayijagajaga nta ruhushya mu buryo butemewe, bagamije kwiba amafaranga cyangwa se kwiba serivisi z'ikigo runaka bakazikoresha ku buntu. Nk'urugero, abahaka bafata umwanya munini bakiga bitonze systeme yose y'ikigo nka MTN Rwanda cy'itumanaho, maze bakareba hari intege nke cyangwa se nipol, bakunda ikigo gishyira ubwirinzi bw'umutekano kuri systeme zabo, ariko ugasanga hari nk'agace gato bibagiye kurinda uko bikwiye. Aho rero niho abahaka binjirira bakoresheje imashini zabo batanavuye aho bari, bakinjira mu ikoranabuhanga ryose rigize systeme y'ikigo cy'itumanaho bakayijagajaga. Iyo bakinjira muri systeme yose y'ikoranabuhanga ry'ikigo cy'itumanaho nk'iki, barabanza bakitiza internet y'ubuntu ku buryo ibyo bakora byose nta kibazo cya internet bari bugire. Icya kabiri ni uguhimba guhamagarana hagati y'amatelefone atabaho, bagahimba ikoreshwa rya internet ry'igihuha ritari kuba. Muri make babeshya systeme yose y'ikigo cy'itumanaho binjiriye ko hari kubaho guhamagarana n'ikoreshwa rya internet kandi mu by'ukuri nta riri kuba. Iyo bigenze gutya rero, systeme igiye gukata amafaranga yakoreshejwe ibura ihayikata kuko nta telefone
telefone ya nyayo igeze hamagarana, nta guhamagarana kuba kwabayeho, nta n'ikoreshwa rya interineti riba ryabayeho. Igikurikira rero ni uko sisiteme ubwayo yikata amafaranga ikishyura ibintu bimeze nk'ibyakoreshejwe kandi nta byabayeho. Aya mafaranga yose ahita ajya kuri konti ya wa muhaka winjiriye sisiteme yose y'ikigo cy'itumanaho akayatsindira. Ikindi abahaka b'abamamyi bakunda gukora cyane ni ibyitwa sim manipulation. Icyo gihe bwo rero babahaka bakora simukadi zifite nimero zisa neza 100% n'iz'abaturage, bagakora simukadi ifite nka nimero zisa neza 100% nk'iz'umuturage w'iyo kure, maze rero kuko babinjiriye sisiteme yose y'ikigo cy'itumanaho bakahita bakora igisa nka deactivation, bagasa nk'abafata nimero z'abaturage basanzwe bakazikura kuri sisiteme mu buryo buri nk'amanyanga cyane, izabo bakazikorera activation ku buryo sisiteme bazibeshya ko abaturage basa n'abakoze sim swap ariko by'igihuha, kandi umuturage ntabimenye kuko ababona kiri ku murongo umuhamagara bigakunda cyangwa se we yaguhamagara. Iyo bigenze gutyo abahaka za simukadi bakoze ziba zakwakira amafaranga yari kujya kuri za nimero zindi z'abaturage biyitiriye, kuko baba baziyitiriye mu buryo bwuzuye bahita bahindura umubare w'ibanga bakayatsindira, cyangwa se ukajya ugura amayinite akajya kuri bo wowe yaguze ukayabura kandi ntayo wakoresheje mu by'ukuri, ahubwo hari uri kuyagukoreshereza. No mu buryo bwa interinete ibi birashoboka cyane. Ubyumve neza ko umuhaka cyangwa se itsinda ryabo bashobora kwinjira sisiteme y'ikigo cy'itumanaho bagakora ku buryo bazajya bakogota interinete yose iguzwe n'umuturage usanzwe, ku buryo washiduka iri gushira mu buryo atazwi budasobanutse kuko baba bari kumufasha kuyikoresha. Uburyo bwa kabiri ushobora gutuma calculator ibara nabi ni ubwitwa internal misuse. Igihe noneho byakozwe n'umuntu uri nk'imbere muri sisiteme y'itumanaho usanzwe ukora mu kigo cy'itumanaho, ari umuntu usanzwe ufite nk'uburenganzira bwuzuye bwo kugenzura calculator ku buryo ashobora guhindura imikoreshereze yose yisanzwe ijyanye n'ibiciro by'amayinite, interinete cyangwa se izindi serivisi, akaba yakinjirira konti z'abakiriya b'ikigo cy'itumanaho agagira ibyo ahindura, ndetse akaba yanatanga serivisi runaka ahantu runaka ku buntu. Muri make ababyemerewe byose kuko abafitiye ubushobozi. Uburyo bwa gatatu ni ubwitwa system error. Mu gihe nta muntu wigeze ubigira nk'uruhare, nta muhaka waturutse hanze ngo yinjirire sisiteme y'ikoranabuhanga ry'ikigo cy'itumanaho, nta n'umukozi wigeze ugerageza kuriganya serivisi z'ikigo, ahubwo sisiteme ubwayo ikangirika mu buryo bwa software bug, mu rwego rw'uko itangira kubara nabi ubwayo, ikajya itwara amafaranga yikubye kabiri ayagagombye kuba yakaswe umukiriya, igatwara amafaranga amayinite cyangwa interineti itakagombye gutwara, bigatuma na sisiteme yose itangira gukora nabi, itumanaho rikajya rivaho mu buryo budasobanutse. Umuturage yari guhamagara bikanga kandi nta kibazo cy'amayinite cyangwa connection afite, ahubwo ari uko sisiteme bigenzura byose yagize akabazo yakwamye. Ikindi kintu gishobora kuba cyihishe inyuma serivisi mbi z'ikigo cya MTN Rwanda ni ibyitwa technical and mailing breaches. Ku kigo kinini nk'iki mu itumanaho ryose ry'igihugu ubusanga buri kanya ibihumbi se cyangwa amagana y'abantu bari guhamagarana, bahandikirana, bakoresha internet, banakoresha serivisi za mobile money. Buri segonda ibi byose biba biri gukorerwa rimwe mu gihugu cyose. Uri kuri telefone uvugana n'umuntu, hafi aho uri gukoresha internet, uwo muri kumwe ari kwandikirana mu buryo bwa message za SMS, hafi aho uri kohereza cyangwa se kubikuza amafaranga, gutyo igihugu cyose, kandi ahanini bari muri gukoresha umurongo umwe. Kubera abantu benshi baba bakora ibintu byinshi cyane bitandukanye, sisiteme y'ikigo igera ubwayo ikananirwa, ikaba yakwama mu buryo budasobanutse, kuko umuntu ashobora kwakira ibintu birenze ubwenge bwe akagira agasara. Iyo serivisi yo kwakira abantu benshi bari gukora ibintu bitandukanye, hari ubwo sisiteme ishobora gucanganyukirwa ikananirwa cyane, igatangira gukora nabi bitandukanye nuko yakoraga. Internet ikaba yatangira kugenda gake, guhamagara bikajya byanga bya hato na hato, ese serivisi zimwe na zimwe zikajya zitinda, ukaba wakanda akanyenyeri 140 urwego, maze network igakora processing bigatinda koko. Ibi bishobora kuba byatuma na sisiteme yindi ya calculator ikubarira nabi cyane kikakurenga, ukabona ikibugo cy'itumanaho kiri gukugota amayinite cyangwa internet mu buryo budasobanutse. Ikindi kandi ikampani nini nk'iyi ikoranabuhanga iyo ukoresha imashini nini zifite ingufu z'amaseriveri, imwe muri zo igize ikibazo cyangwa se kananirwa, bahita yikorera restart byihuse. Ibyo biba bishobora kuba byadindiza serivisi zimwe na zimwe by'igihe gito, cyangwa se serivisi zimwe na zimwe zigatangira gukora zireduka mu buryo budasanzwe, cyangwa se ibyo nanone bikaba byaterwa n'iyangirika ry'ibikoresho bimwe na bimwe bifasha sisiteme yose kuba haba
habaho ihererekanyamakuru mu buryo bwuzuye. Ikibazo nibaza, niba uyu munsi tugura serivisi runaka kuri MTN Rwanda zigashira byihuse mu buryo budasobanutse, cyangwa se sisiteme ikabara nkaho ntazigeze zigurwa, bizagenda bite? Cyangwa se iki kibazo tigishobora kuzisanga cyageze ku mafaranga abikwa kuri mobile money? Andika igitekerezo cyawe cy'uburyo wakiriye inkuru ya none ubinyujije muri comment. Iyo ukunze ibyo dukora, uba ushobora kudukurikirana ku zindi mbuga zacu zirimo Instagram, TikTok, Twitter, hose uzasanga Ray cyangwa se Ray Official. Rero ubwa mbere warisanze kuri uyu muyoboro w'ibyegeranyo mu Rwanda, icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gusobanukirwa n'ibintu byinshi bigiye bicanganye kuri ino si dutuye. Njyewe mwumvaga ndi Ray. Ciao ciao, nawe utaha.